Niyo mpamvu ngiye nicira inzira za gobyori. Buriya nciye mu mihanda minini mpura n'ibisambo, abanyishyuza, abandeba. Niyo mpamvu mpora nkubwira ngo tujye twicira Ariko muri bakureba gobyori. Bakureba ibintu. Njye kundeba aba ari ikibazo rwose. Njyewe umuntu andebye akansiga ubukene, ubu se satuma mba Reka mbanze ubukene. nkubaze: Gakondo waramutije cyangwa waramuhaye? Naramuremeye. Njye nahinduye urwego. Ubu urwego ngezeho, ngeze ku rwego rw'ibiti bitatu, kandi nahoze ku rwego rw'ibiti bibiri. Rero nahinduye urwego. No mu rugo reka Ndabona iki ndarufite. kigabo kigiye kuntesha umutwe. Iyi ngutesha Iki umutwe ariko kigabo gute? Ngwino twurirane rega urwego, ahubwo ngwino nkujyane Iki kigabo twurirane kigiye urwego. kuntesha umutwe. Reba, ahubwo si ubona ko Keza ambwiye ko hari ikigabo? Ikihe kigabo se? Ikihe kigabo? Nari ndi gutekereza ya hene nasize nziritse Ya we. hene se? Ya hene. Ye baba we, mwene kimboro yayiriye sha iriya hene buriya. Reka rero. Ngemwishaisha mana soko umna. Ese wowe, igihe cya gihe warabimbwiraga nkagira ngo ni ukubeshya, ngize gutya ndagusohokanye, sibyo? Mujyanye aho bita ruguru iriya mu nyenyeri, inkoko ubu urayiriye, kandi ubwo nyuma yaho akabenzi wari wakariye, kandi inkoko yahariye amakiguru n'ibihumbi nka 50, akabenzi bikajya munsi y'10,000. Ubu koko wampaye urukundo? Ndagusabye basi mfukame, kampfukame basi kugira ngo nabyeme. Ako se basi njye nyine tu ndagusabye kandi mbikuye ku mutima, wampaye urukundo, please, wampaye urukundo. It's okay. Urukundo se rurenze ruriya naguhaye ni uruhe? Ase man, agakisi ko kwitama kamwe gusa, man. Ugira amahirwe ariko warakabonye. Nirwo rukundo tu. Si ubona atari umwana koko? Nta mukobwa w'umwana ubaho. Niko ubyumva. None se basi mukorere iki? Nyweye se nyine, turakomeza muri ruriya rukundo n'ubu twari turimo. Twari turimo. Noneho witeguye kunkura angahe? Witeguye kunkura angahe? Ushake zihari miliyoni. Ese nzagukwa angahe basi tunabana? Uzankwa angahe? Uzankwa nka miliyoni na miliyoni 10 ngaho nyine. Nakuze, abanza ugende ubibwire meri wanjye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Miliyoni 10, it's okay. Shaka gusa nyine byo ibyo umbwenda bikunze, nimba ubona ko miliyoni nazigukwa nta ribi zigera nko mu 10, ubwo byibuze waba ufite ikindi nyine wibitsemo muri wowe ntarinzi nyine tu, kuko ndakuzi naho nakuzi. Unzi hehe? Inyuma y'imyambaro hose ndahazi. Wahabwiwe n'iki? Nahabwiwe n'iki? Yeah. Noneho cyagihe twari turi kwifotoza. Guys, icya mbere, ntabwo nari nasize ngo njyabane nawe. Icya kabiri, ibintu byo kuryamana ntabwo ngenda ndaryamana nawe insoke sha. Ntabwo wambeshya ngo hose uranzi, uranzi. Igihe unywa icyuma na energy se, wari uzi ko ari amata uri kunywa? Uvuze ngo iki? Igihe wanywaga icyuma na energy, wari uzi ko uri kunywa amata? Wari uzi usinzira. Ariko yari yasizemo agasinzirizo. Amaye nkareba, ahubwo njyewe nararebye ndanumirwa. Reka nkubaze. Siko Wowe. nasanze wagira ngo ni ikigega. Ikigega cy'iki? Ikigega, kino kigega cy'amazi tubona hirya iyi ngiyi. Bro, njye ndinywera. None se yemwe yewe? Mbona bihita nawe, mbona bi Ese kuki wivumbuye? Mbona bita hari ibibi turi kuvuga. Kumupanga ibiki? Aho ndi hose arankurikirana. Gakondo aho ndi hose arankurikirana. None se dore rero mada, ibyo nakubwiraga uhora umbwira ngo Amamera madamu. Aho wewe kono gahobera umugabo wawe. Ibyo njya mvuga se rata? Yego. Dore mada, uyu ni wa mugabo rero natije mayo zanjye zose. Yes! Za mayo wanguriye zose, dore n'uyu nazitije. Ariko si noneho ndagowe. Kumbi nkakubaza ngo barazibye, nakubaza ngo barazibye. Dore Kumbi n'uyu. wazitije uyu N'uyu ese nazitije. n'umugabo muri Namutije guteretana? Dore. Ari gutereta se? Ariko Imana ihangane. None se? Nitwa Gakondo. Gakondo. Uyu ni Gakondo w'epfo. None se mbwira. Umwe uba mu njumbure, umworo wibira injumbure. Ariko batareka nkubwire, abantu nk'abo bagiriye inama. Bahora koko batera utu twana dutoya. Aka kana si ukazi ko ku muyumbo gatuye hera hirya. None se muko ngira Reba umwana ungana none se wowe uri hano ukora iki? Uri guteretana na Sheri. Njyewe ntabwo njyewe nditambukiye. Sheri. Sa arampamagara. Sheri yarandi sheri arampamagara ngo no kubwira. Babayiretse. Yari ari kunsaba shangu, yari ari kunsaba ukuntu mufite. Yari Ubwo kugusaba. ibyo ngaho Ariko mbona bita rero usibye Ahubwo gukabya. wakigabo amakariso yongera yamarya. Amakariso. Ariko se we bavuga amakariso wagiye uba umusirimu Yazanye- bavuga bogisa. yazanye- Ubundi se we bya bogisa uje kubivugira aha ngaha ari uko ubona ari guteretana. Njyewe ntabwo ari gutereta. Rebere ba bagabo None se b'inya. niba atari gutereta amahagaze se nuko ari ikibuno Njyewe we wa mukobwa. nditambukiye arampamagara ngo ninsabe Uratambuka se ubu aha hari inzira. Ariko Oya, reka ngeze mpime. hano aransifura. Reka mpime. Aragusifura. None se baturebere intambwe zari ziri. Baturebere inama. Baturebe. Ikindi hano hantu naho mwarimu uhagaze murahitirira. Niko. Mbona bihi. Ubwo uzanye bya bisazi birahagurutse koko. Ibisazi Umva nkubwire nawe. Umugabo wanjye ntabwo ari umusazi. aka. Ntabwo ari umusazi. Katerina. Ubundi kuki muba wiyahuza amagambo? Reka Kuki muba nkubwire. wiyahuza Ako amagambo? Sheri. Oya. Sheri. Uyu ni Sheri wawe se? Uyu ni Sheri. Uyu ni aya ceceka reka nkubwire gatoya. Ibintu Ceceka, bya Sheri ceceka bitazi no nkubwire. kwigurira bogisa rero. None se reka Ubwo se nkubaze. nguyu namukunda. Kandi Umva se. umuhagararanye. Ejo bundi nagiye marato ngura bogisa 12. 12. Mbona bitanye ibyemesha. Ngaho ariko reka nkubwire. Yanyibyemesha. Umva, rata Sheri bari kuduteranya kugira ngo njyewe uze kugera mu rugo umondagure. Ariko ntunkubite rwose pe, njyewe nyine urumva mbarimo ndiregura. Untukaniranye n'umugore wanjye. Ni Oya, gute ahubwo- wifata ugatereta umwana ungana gutoye ungana gutya kandi wowe uri umuntu ushaje? Oya mubanze mumbwire bo bayiretse. Mubanze mumbwire ikibazo ndi kumva cy'amakariso. Ngo mbona bihita ngo gakondo namuhaye karise Ngo 6. nagiye muri marato ngo ngura Gakondo amabogisa. nahaye mbona bihita ikarise 3. Ibyo bintu umva mwincanga nifitiye ibintu byinshi byo gutekereza mu mutwe. Ibyo bintu ni ibiki? Katerine rero reka nkubwire. Nubwo ufite umugabo ningirwa mugabo. Umva sha. Aherutse kugenda hano ruguru kwa wa mukobwa wa hano ruguru. Kwa mugore kwa cya gipfakazi cya hano ruguru. Gipfakazi ni wowe. Naragiye nsanga ari kumesa amakariso. Ariko sha. Se mbona bihita kuri umuntu w'umugabo ufite umugore uri kumesa amakariso. Arambeshyera. Amakariso. Amakariso y'abagore. Arambeshyera. Oya ambabarira nyine nisobanure mbore ni ukuntu bimeze. Njye nagiye muri terera hejuru urumva uriya mugore urumva nyine njye yarambwiye ngo ni iki n'iki ngo akeneye ngo umuntu ngo amupfubure urumva rero nyine ndagusobanurira Akira umuhini. Ndagusobanurira Uteranyije abantu rero ushaka kubaha nyine ukuntu byageze yewe Iki kigambo ndasobanura. Umva mwemeretse kumukubita reka kigira amagambo kiri kunteranya n'umugabo wanjye. Umva Kiri kunteranya n'umugabo. Uyu ni umurambo adapfa. Reka ngusobanurire. Wowe Muri abagome. Imana izabahana. Njyewe rwose ntumfate nabi. Urumva yarambwiye uwo mugore cya kigore kinini cyane cyitwa madamu kinini gisa umutuku n'umweru kimeze kingana nka fuso. Yarambwiye ngo akeneye ngo umuntu wamupfubura. Njye navuga ati si ibintu byo gupfubura biba bimeze gute? Arambwira ati ebana uko byagenda kose ngo uraza ngo nyine ngo ndabikwigisha. Urumva mba nagiye. Nuko ugiye kwiga. Mba nagiye kwiga. Nase ni ukweki uyu Yarabanje adashaka kwiga ntago ajyayo. Nyine yarabanje angurira ibinini bibiri by'ingurube. Angurira na kiwingo ebyiri. Urumva anangurira n'ibindi binini bisa ubururu. Ibi nibyo babagabo bajya bavuga ibintu za bindaya. Bindaya se gute? Uyu mwihorere. Ahubwo nibwire nta muganga wandangira uvura mu mutwe. Kuko uyu mugabo arwaye mu mutwe. Njye ntabwo ndwaye mu mutwe. Hari ibintu ankorera nkavuga ariko ubundi ubu narishatse. Warishatse ubwo nyine. Ubundi ubu warishatse. Reka nkubwire. Ngaho nyumvira ibintu ari kuvuga. Iki kigabo ndangira umuntu uvura mu mutwe. Kugira ngo ngurangire umuntu uvura mu mutwe. Oya ariko pasi. Umva ahubwo reka nkubwire. Mfite agasambu ubyibuke. Umva cecekaho. Umva wa mwana we reka nkubwire. Umva nyine mfite amafaranga. Waje tukajya mu kabari tukajya kwinywera ukareka kunsiga koko. Si byo byaba ari byiza. Ndaje undangire ibwiro z'iki giti. Kuko urabona uyu nguyu afite ikibazo. None se reka nkubaze. Ubu urugo rwacu urabona tuzarwubaka gute? Buri wese azaduteranya. kuguteranya koko. Niyo mpamvu ngiye nicira inzira za gobyori. Buriya nciye mu mihanda minini mpura n'ibisambo, abanyishyuza, abandeba. Niyo mpamvu mpora nkubwira ngo tujye twicira Ariko muri bakureba gobyori. Bakureba ibi. Njye kundeba aba ari ikibazo rwose. Njyewe umuntu andebye akansiga Ariko ubukene, ubundi reka ubu se satuma mbubuke Reka mbanze ubukene. nkubaze, Gakondo waramutije cyangwa waramuhaye? Naramuremeye. Waramuremeye? Njye nahinduye urwego. Ubu urwego ngezeho, ngeze urwego, ngeze ku rwego rw'ibiti bitatu kandi nahoze ku rwego rw'ibiti bibiri. Rero nahinduye urwego. No mu rugo rega Ndabona iki ndarufite. kigabo kigiye kuntesha umutwe. Ii, ngutesha Iki umutwe ariko kigabo gute? Ngwino twurirane rega urwego, ahubwo ngwino nkujyane Iki kigabo twurirane kigiye urwego. kuntesha umutwe. Ahubwo si ubona ko Keza ambwiye ko hari ikigabo? Ikihe kigabo se? Eh? Ikihe kigabo? Nari ndi gutekereza ya hene nasize nziritse we. Ya hene se? Ya hene. Ye baba we, mwene Kimboro yayiriye sha iriya hene. Buriya reka rero nkubwire. Kireba cya iki kigabo kiri kuntesha umutwe. Umva nyine, umva nkubwire, ahubwo nkubwire kandi akantu kunguka. Kano kantu ni ak'ingenzi. Njyewe uzi ko ngufitiye n'akaririmbo koko. Akaririmbo? Ii, aho kugira ngo nkatire ngo nongere ngo nangire bundi bushyashya, urukundo rutangire bundi bushyashya, sibyo? Njye buriya gushaka N'iy'Imana. Ii? N'iy'Imana. Nyine reka nkubwire. Njyewe ndakwinginze, urumva, mbabarira, ndakwinginze pe, umpe amahirwe ya nyuma. Ntabwo nzongera gukora rwose amakosa, sibyo? Urisubiraho? Ndisubiraho. Urisubiraho? Ndisubiraho. Niba wisubiraho, ukaba wisubiraho, nkeneye izi ndirimbo izo ebyiri Ebyiri. z'Imana harimo n'agasiri, ubundi tukanyuke menye niba ibintu byose Reka manze nkuririmbira akambere ya muri bare. Muri bare twakubitaniye, muri bare, muri bare, muri bare twakubitaniye, muri bare Nyiramana twakubitaniye, muri bare mukubitana muri mazina, mujyana katabaro, mugurira inkoko, mugurira imvungura aririra, mugurira ikigage arinywera, Oya, mumushira arigwenywera, kwa Garanyo kwa Mupenzi. Umva wowe. Sikia wewe, umva. Ariko umva nkubwire. Umva iyo ndirimbo. Urambeshyeye. Iyo ndirimbo Ibyo rero. bintu ntabyo wigeze ungurira. Ibyo bintu tugiye n'ubu Oya. Mbikugurire. Ndashaka kandi karirimbo. Ubwo se ibyo bigori, jyewe ibigori se ndi inkoko hoshe? Inkoko ndi kuvuga ni ibigori rega n'ubundi. Ririmba iyindi ndirimbo cyangwa ubyina. Oya, umva, ndakwinginza, winsiga rwose. Ririmba rero, Winsiga. ririmba, I? ririmba. Karahiye, karahiye akazu k'abadayimoni, ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kugaruka. Ariko umva, umva, ngwino njye kukugurira ahubwo akantu. Urakoze rwose kwiyunga nanjye. Tugende rwose, tugende kabisa, ibintu rwose bimeze neza.